Oya, wowe se gute? Ndi kuvugana n'abakunzi. Ntabwo ushaka kumbona? Turicaranye, ndakubona gute? Nye ntabwo washishikajwe no kumbona? Nta gishya. Kandi wararize umbona. Jewe Dorcas Kamikazi nkarira. Wararize. Ni itsinda Vestine na Dorcas, ubwo rero bagiraga kugaruka by'umwihariko mu isura nshya. Ndabivuga neza, ni mu isura nshya kuko bagarutse no ku muyoboro mushya, dore ko ari umuyoboro wabo mushyashya, nk'uko twagiye tunabigaruka mu biganiro byagiye bibanza, tubabwira ati bamaze kongera kwisubiza umuyoboro bari basanzwe bakoresha. Ku inshuro rero ni umuyoboro babanje gutambutsaho ako twakwita nk'agatrailer, ni akagize kimwe mu biganiro rero bashaka no kuzashyira hanze, by'umwihariko nyine mbere y'indirimbo bagiye kwitabaza yitwa Itabaza nyine bagiye gushyira hanze. Ni ukuvuga nyine indirimbo bagiye kwitwaza nk'intwaro ibatangirira urugendo rwabo batari kumwe na management. Mwibuke ko abangaba bari kwirebera inyungu ubu ngubu ku kintu cyose bari kwimenya. Ni ikiganiro wabonaga rwose ko kirimo urwenya rwose, urwenya twakunze kubamenyaho kandi tukabakundaho, dore ko nyine uyu Vestina nawe yongeye kugaragara kuri kamera, ubundi arasabana, ubona ko byari n'ibintu byiza kandi nyine benshi bari bategereje kumva twa dustory twabo, dore ko batanatinze no kudushyiramo, aho Vestine yatera agasitori avuga ati: "Dorcas, koko ntabwo wari unkumbuye?" Dorcas nawe ati: "Rwose ntabwo nenga ukumbuye," ariko byose nyine wabonaga ko kwari ugutebya kugira ngo bongere bakore ku marangamutima ya benshi. Iri tsinda Vestine na Dorcas rirakunzwe cyane, nongereho ngo cyane, kandi nawe uri kudukurikira ushobora kuba ubakunda mu buryo budasanzwe. Ari niyo mpamvu ngusaba no kuza kubashyigikira, ubashyiraho, ushyira udutima muri comment hano nyine muri iki kiganiro kugira ngo tubereke urukundo nyine. Iyi tsinda Vestine na Dorcas bagiye kugaruka rero, ndetse nyine kuri ubu ngubu bakaba bari no kubarizwa hariya i Vancouver muri Canada. Abangaba rero akaba ariho bagiye kugira ngo bakomereze urugendo rwabo rw'umuziki, ndetse nyine n'ibijyanye na entertainment muri rusange, muri byose hamwe. Iri tsinda Vestine na Dorcas kuri ubu ngubu bagiye kuzajya bagaragara mu biganiro, kandi twongere tubone n'indirimbo zabo. Bitezwe yuko rero indirimbo yabo ya mbere Itabaza izabasha guca nyine kuri uyu muyoboro bari basanganywe wa Vestine na Dorcas Official, akaba ari umuyoboro wabo bari basanganywe no kuva kera. Mu kiganiro Vestine yahamirije ko yabyaye, kuri ubu ngubu ari umumama, amiriza yuko nyine yabyaye, ubona ko nyine byari n'ibintu byari bimushimishije cyane. Iri tsinda rero Vestine na Dorcas bakaba rero bamaze nyine guteguza iyi ndirimbo, ariko byose byiza nyine tuzajya dukomeza kubibagezaho, ibizagenda nyine biba byose bishya. Gusa rero ntiturakanda subscribe hano, nagusaba kuyikanda kugira ngo nyine byose byiza bijye kugeraho 5 kuri 5. Jye mwabanye nyito wakanda.